Reba nawe ukuntu usigaye umeze. Ngomba kukwereka utuntu twose twiza, ukishima. Ubu hano, baby, wamenya neza ko wayobye kunzana hano hantu imvura iguye. Oya, Ubu mba nateguye hano, mba nateza ikintu bita akantu tuza twugamaho fresh, ukishima cyane, kuko njyewe mparanira Ndanarushye. kugushima. Oh chérie, nta kintu azagukorera ba. N'induru wana, ntabwo uyumva se wowe? Kandi baby, iri shyamba wanzanye. Oya, humura, humura, ntacyo waba, ntacyo waba, humura, humura. Umupira gato, ndabona muhuye n'umuntu ma. Umupira gato. Imeze fresh, Jazzy. Ko wabuze? Ndahari cyane ariko. Dore ubu se uragiye man? Ubona nyine nanjye dore ncomotse ma hepfo. Ndi gucamo gake gake, ariko se mbona nawe usigaye umeze nk'akadage. Byarancanze ma. Aba ni abagore. Niko. Abagore none nsigaye mbyemera. Abagore wanaguhariye se, ikibazo ufite Mari ni iki? Jeannette. Jeannette nyine. Jeannette niwe wamariye. Yamara nk'akadage. Uzi ibintu yankoreye? Ubwo mbe ndamusohokanye. Umukobwa atangira atumiza inkoko na bya bicupa bingana gutya. Ararya bro. Umufuka urashira. Dore n'ubu mvuye gushaka ikindi ndakibuze. Ndebe ko n'ibiceri nabigaruza. Hajya ngo urimo uravuga ngo baragukuye. Ibyo byorere man. Ibyanjye nibyo bibabaje. Wowe si iki? Eko yanteruye n'ibiceri se. Yagize kurya ibyanjye, arangije anterura n'ibiceri. Wumva se panze nkurabura. Twapanze gahunda yo guhura. Wumva duhurira ghetto. Habo urabizi. Ewana. Abizi ngewe niteguye, mba niteguye tu. Amucoma n'iki n'iki, mba nabarabuye tu. Araza turarya, turishima pe. Wumva. Wowe rero kanikoza akadushe, ariko navuye dushe bro. Yari ifite 300 wumva ku musego. Nasanze yabiteruye itonde se. Wumvishe ko yabijyanye, urumva? Nasanga na boxer zanjye yazitaye hasi. Ubwo nyine ubwo nawe nubwo arandiye nawe arakuriye. Si ikintu ngiye kukubwira bro, itonde. Sibyo? Yaragiye arancika, sibyo? Aragenda. Ibiceri byanjye arabijyana, ariko ntabwo byarangira aho ngaho. Ese ushaka tubikore gute? Itonde nkwereke. Reka tumutemo mwana. Umutemo gute? Reka duhure tumuraburize nyine tu. Tumuraburize. Uri tayari? Ariko nanjye Oya, uri tayari? Itonde manze nkubwirize. Reka Ugende dupange umunsi tayari. kwa kabiri. Ugira itari kuwa kabiri nari twahuza tukareba. Uri tayari? Bro, fasha wewe. Oya, itonde. Oya, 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 uri tayari? Tayari bro. Mama yangu. Iko kabisa nari biwe turagahuza. Ubwo gahunda ni kwa kangahe? Kuwa kabiri. Sawa. Cyangwa urabura nari bipa. Sisi. Bite? Mbasha, nihangane ko natinze kureba. Nyine utuntu nari ndimo mbereye mayituribo abarwaye amaze iminsi ameze nabi. Aho yankoresheje wagira ngo narumiwe. Sereka nkubaze. Urambwiye ngo wari uri mu rugo? Nari ndi mu rugo kuri koza. Ako none. Sereka nkubaze nk'umukobwa nkawe. Iyo uri wicaye mu rugo gutyo gusa. Ese ugira ngo iki? Ugira ngo Ukora iki? iki? None uriya mukecuru uri hano ukuntu nakanira. Aba yambwiye ati icara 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 wowe urajya he? Nkawe gutyo uba wuriwe mu rugo wajya umbwira nkakurabura, mba mfite flote ziri hejuru mani, ibintu birenze umuntu mwana agakwiye kuba wirirwa wicaye mu rugo gutyo. Wa mungani wawe ko natakikubona asigaye ubaye. Mva none wambona gute se ko aribyo mba nkubwiye? Nkanjye ubu ngubu mani mba nagiye i Gisenyi mani, njya gushopinga ku mazi buri kimwe, mva wambona heza. Kuba umeze neza se njyewe wagiye mu ibyo biploti we. Neza ute gunanye mba nicaye mu Sumva se noneho ko utangiye no kumenya ibintu bya flote? Mva noneho reka nkubwire, hari umutipe nshaka kuguhuza nawe, mva afite ibiceri. Mana afite buri kimwe nyine, birasaba ngo umwitwareho ube umwana mwiza nyine, umwereke ko umukunzi. Mana araguha buri kimwe nyine, nawe n'ubu umwana none se uri umuntu mukuru. Mwana, none se wajya umbwira mwana, reba ukuntu usigaye usa neza, warakize. Reba ukuntu imyenda isigaye imeze, inzara zarashaje, reba utuvuta, Yesu, usigaye ufite agahunga k'uruhinja. None se si ibyo mba nkubwira wowe? Reba njye ubu ngubu ibaze ko njye nta kintu cyifuza. Ibibazo shama, nawe ujya umbwira, nawe uri umwana mubi. Gusa nyine Nandakaje pe. We Wajya umbwira nk'umuntu twakuranye. Mana, ngiye kuguhuza n'umutipe hano nyine, uramwitwaraho neza n'ubu umwana, sibyo? Yego. Gusa wenda nyine reka iyo ndaje muhamagare. Ahubwo se mukecuru wameze ute? Sha nyine ararwaye, sinzi kubyara kuva kare se abarwaye, yanyicishije imirimo nkaguma mu rugo, inzara simbiruka saro. Sha, Mana, nk'uko nguko uhita ushaka umukozi ukamushyira hariya, ukajya wigira muri gahunda. Amafaranga se nyakure he? Wagakuwe gushaka umukozi ukajya umwishyura agafasha mukecuru wawe, ukajya gushaka ibiceri, Mana, ukava muri ibyo bintu burimo. Umukozi sha, nanjye simba nabikora gutyo. Mana, usukora uzi iyo amafaranga nkubona, mfite. Uzi iyo nkureba umeze gutya kandi uri umukobwa twakuranye. Ndi kumwe iyo plot basi, noneho ndebe ko utwo duce. Mba ndaje muhamagare, ariko buriya reka nkubwire, uwo mutipe ngiye kuguha, Mana, Seraka imbunda. Iki tuza, byose bizagenda neza. Nawe ugomba kuba umukobwa mwiza ugasa Amafaranga neza. asa neza rero, n'imyenda mba nambaye y'abakaboyi, ubundi nzaba umukobwa aryamye mere nkawe, utuvuta wisize ugomba usa neza, ni akantu kaba kakuzeho ka fake. Yego. Bakaboyi, ariko sinzi ko nzabishobora no kunyigisha, banyigisha ukuntu ubibona aka make-up ngasa neza, nkaba ngenda nk'abakobwa na za silipa. Mana, urabona ukuntu ujya ugenda winyonga. Rega buriya kugira ngo umuntu ase neza ntabwo usaba make-up. Rero n'utuntu uba wambaye neza fresh. Kugira ngo utuvuta twiza dusohoka tuba turimo uruhare ba Sinzi impamvu abakobwa benshi batabizi. Gusa nimba nisize. Umva se, ahubwo tukivuga mu kipa arampamagara. Ceceka wumva atadukera badusubiza mu. Allo? We, ndi kukumva. Bite baby? Ni sawa. Meze neza. Umva se, ahubwo buretse kumbwira ibyo umpamagaye, nagushakaga. Umva se man, urimo neza ngo ute n'icyana se? Hano ndi kumwe n'icyana cyiza man, kirire kuba nyine tu. Uko tubikora man, wowe. Fata namba ze, ufate na location, ubundi uze dure narebe, turaza kuba tubireba. None se nyine banza nkubwire, uwo mwana nyine wameze neza, ntuze kumufata nk'aho ari ibintu bya burage. Ni umwana mwiza, arirekura, asa neza nyine tu, kandi nta nubwo nyine arashugurika cyane tu, wamufatisha. Okay, birakunda. None se byoroshye, wowe uraza kundeba, turaza guhurira hamwe, tujye duhurira. Nose ubu wowe uri he? Ubu nyine none tugiye tugiye kuhagera, ntari ni muri tayari. Ngeraho nari bufate namba z'uwo mubiri wawe, turaza kuba tubivugaho wahageze. Okay, bivuze ngo nyine ubwo nanze kumubwira nazusanga aho. Oya, wewe wenyine ntari ubwo ntacyo ndagutekereza. Ubwo hariya ni hehe? Handi muri ka kayira gatambika? Eh, hariya kabisa n'undi abanekera nkutekereza. Okay, naribi noneho ubwo ngubwo. Naho ndaba mpari wangu. Okay, nta kibazo. Kanje kwitunganya, ndako kwambara nakabaye gutya, ngiye Amaze kwambara kuvuga ikintu kimwe, ntuze kunsebya izo wambaye ngiye neza. Kwambara agakanzu, udukweto tureture, yes we, nishimye, ntabwo bye bye. Ibintu bya kaboyi bireke. Reka njye gukoresha meri mbone uko mucika. Asi wowe watinze man. Mba noneho nkubwire bro, deal nazishoje, maze kumuhamagara ngiyi call bro, maze kumukubita call ya danger. Umva ukuntu bimeze, urumva kanguhe deal nzima. Urabona ngira ngupanishe ko turahura ha boro hakata muri twa tuyira nyine, ndaba nicaye, wowe tukimara guhura uba uri ready, uraza wikorera nk'igisambo. Ndi Duhita dukomeza. tayari, ndi tayari bro, ndi tayari, urumva. Umva se, twagiye ahubwo. Turahurira hehe? Niyo hariya ndakubwiye, hariya ndaba nicaye mwaka kabodo ukunda Tonda, guhurira ariko man. njyewe hari akaboro ushaka kubanza kwikorera. Tonda uriya mutipe nawe. Gashake, shaka n'akantu ko kwita umwiranja narebe. Tugende naribi. Ahubwo se gahunda ngo bimeze bite? Umva se, ha ngewe mfite akantu ntabwo nakorera aho njyewe. Mpamvu ushaka no kunyura. Oh, biteze. Byiza reba wanindiye, uziko mica amasaha 3. Nyine wihangane nayo mbaje kujya mu rugo gato. Ibaza waraye mu rugo gato. None se ngaho simbwire neza dore nagukumbuye. Shani sawa nyine tu. Ubu warabuze tu, uranze uranyanze. Mba mari nyine nuko mba ndi mu mitaraso. Mitaraso. Igihe umubiri nyamuneka dore. Nase. Ngo jya usibye umubira neza dore ntabwo nawe ubwo urashaka kumubira. Ubu se ubwo ari wowe nakuzaniye ikindi cyana zongera no kunyiteza. Kandi ari we wanjye. Byihorere. Abo se subiza ukuntu tubikora. Ase uzi uwo mwana ukuntu ameze? Mbwira ko ateye nkawe. Sha nyine icyo cyana ni cyiza, ni umwana wirekura mva. Mbega nyine twizere ko nadakabya nka bya bindi byawe. Umva noneho icyiza we nta nubwo arashagara nyine ngashamare mu bantu benshi. Umwana wawe niba ari fresh man wambwira nawe akazi. Fresh man none se. Ese ugeze ngo nakwanga reka da. Wayikize. None se ubwo yageze hano. Wayikize. Nyine se uyu nguyu. Icyo kibazo. Niko icyo kibazo. Ndagusuwasura. Baby. Yes, chérie. Ariko barumbwi aha hantu noneho wanzanye koko. Erega buriya nakubwiye ati muri iyi si ntacyo njye ntaguha. Ngomba gutembereza nkakwereka zino view zaha, urabona nk'utu tunyamaswa ukatureba useka nkumbaza. Ubu twahora tujya Gisenyi. Ndimo nkubwira, urabona impamvu nakuzanye aha ngaha, nagira ngo nkwereke ibitandukanye n'ibyo nakweretse byose. Ejo reka atazajyana n'ikibebi n'ikijama kikuntwara. Ndetse reka ngo bareba nawe ukuntu usigaye umeze. Ngomba kukwereka utuntu twose twiza, ukishima. Ubu hano baby wamenya neza ko wayobye kunzana hano hantu imvura iguye. Oya, mba nateguye. Hano mba nateza ikintu bita akantu tuza twugamo fresh ukishima cyane. Kuko njye mparanira kugushima. Oh chérie, ntacyo nazagukorera abantu. Kikora waka usa neza ku buryo nyine sibyo ari njye uzumva ari njye mugabo. Oya chérie, oya ngwino. Ubu ni ubusitani mba narateguye. Oya utavunika se kandi ibintu hano. Noneho ntiwanarushye byiza twahita tukaruhukaho sibyo tukaba tuganiraho twicare nka hariya yego rati Sorry. Iyo ntwara ahandi hantu aha ni heza uraza kubona byinshi bitangaje mba naraguteguriye ngwino agatambuka nk'inyambo kagere ariko sha nahise waba we undi sheri wowe niwe wanyumva wihangana sibyo Nduke wana mbabare ari wewe sheri ndarushye ndi sheri mpamvu nakuzanye aha ngaha rero nagira ngo ntange itandukanyirizo n'abandi basore bose bazifuza kugutereta mba nakuzanye mw'aka kantu urabona aka kayaga uri kukumva ubundi buriya aka kayaga gasobanuye ko ugomba kugira ubuzima bwiza. Baby. Yes baby. Thank you. Akoze cyane. Niyo mpamvu rega nanjye ngukunda. Oh. Ni ukuri nawe nzahora nkukunda cyane. Yes baby. Ikintu uri kumva? Ndi kumva. Ah, cyumva wa? Ujya tega amatwi n'induru. N'induru wana. Ntabwo yumva se wowe. Kandi baby iri shyamba wanzanye. Oya humura humura ntacyo waba. Ntacyo waba humura. Reba yo. Oh, sha! Oh! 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 Uretse ko turamureze ntararane. Inyana z'imbwa. Inyana z'imbwa.